karibu nyura ho hantu arabigana cyane akora kuri Yesu ako kanya cyabo yaramaranye imyaka Yesu aragihagarika kuko byose abishoboye nawe mu bibazo byawe biganu kare kuri Yesu biganu kare kuri Yesu hari igisubizo cyawe ari Yesu ari mabyose biganu kare kuri Yesu Amena. Hallelujah. Banje kubaha intashyo z'umugabo wanjye mwene gihome izabisiribangangara bakumbuye. Nimuzakire mu izina rya Yesu. Tujye kuririmba indirimbo ivuga ngo byigana ukore kuri Yesu. Muri Yesu niho harimo igisubizo cyawe. Batuzamurire. Imani shimwe hallelujah Diganu kore kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe Muri Yesu harimo byose Diganu kore kuri Yesu Diganu kore kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe Muri Yesu harimo byose Diganu kore kuri Yesu Hari umuntu witwaga Zakayo yari mugufi cyane yumva inkuru za Yesu Arapigana cyane ashaka kureba Yesu ariko biranga kuba yari mugufi cyane yurira igiti Yesu aramubona aramubwira ati Zakayo manukururuka kuko uyu munsi ndaza urari wawe Yesu ageze amuhindurira amateka bari barambuwe barishyurwa iyo Yesu ageze byose arabihindura Diganu kore kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe Muri Yesu harimo byose Diganu kore kuri Yesu Aya mashini barayimara muyakoma mu bishaka Imana ishimwe cyabo yaramaranye imyaka Yesu aragihagarika kuko byose abishoboye nawe mu bibazo byawe biganu kare kuri Yesu biganu kare kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe Muri Yesu harimo byose biganu kare kuri Yesu biganu kare kuri Yesu niho hari igisubizo cyawe Muri Yesu harimo byose biganu kare kuri Yesu Yeah.
Hallelujah. Kishigane
Chaza, get the shingan a choir, get the shingan, get the shingan. Turashinganye yabo bo murakoze cyane muri uyu mwanya turanezerewe turishimye kuba tugeze muri uyu mwanya udasanzwe wa korari twishingane korari twishingane ni korari ikora umurimo w'Imana itorero rya Kabaya muri paruwase ya Bukane ururembo rwa Muhoza ADPR kaba yaratangiye umurimo wayo mu mwaka 1997 ari abaririmbyi 13 ubu ngubu muri uyu mwaka wa 2022 basohoye indirimbo ku mugaragaro ari abaririmbyi bageze kuri 95 nagira ngo dushimire Imana yabanye nabo dushimira abayobozi bakorari twishingane ko bagiye basimburana dushimira uyu munsi ubuyobozi bwa korari twishingane bakoze iki gikorwa gikorwa bakoze cyo gushira indirimbo ahagaragara ni ivuga butumwa bamamaza ni misiyo ya Yesu bamamaza Yesu amaze kuzuka yasigiye abigishwa be mission aravuga ngo ni mugene mu mahanga yose muhindure abantu bo mu mahanga mubahindura kuba bigishwa banyu uyu munsi rero bagiye gusohora indirimbo basohoye no kwamamaza ivuga butumwa rya Yesu Kristo ni ijambo ry'Imana bamamaza mu mahanga yose kugira ngo abataramenye Imana bamenye Imana abanyabyaha bihane abataza umwami bamumenye biciye mu ndirimbo za korari twishingane abababaye bashe kugira umunezero kubera yuko bazabasha kwakira izi ndirimbo abari hijya no hino bazahemborwa n'izi ndirimbo uyu munsi rero korari twishingane bageze ikirenge mu cya Yesu bamamaza ijambo ry'Imana bamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo Bibiliya tubwira muri Zaburi ya 69 n'umurongo wa 31 haravuga ngo nzashimisha izina ry'Imana indirimbo indirimbo rero nizo dushimisha Imana yacu nizo dushimisha umwami Yesu nibyo rero twishingane yakoze uyu munsi rero tukaba tugiye gushira ahagaragara indirimbo za korari twishingane uyu munsi mu izina rya paruwasi ya Bukane tuyobora tugiye gushira indirimbo za korari twishingane ku mugaragaro kugira ngo umwami Yesu akomeze yamamare Imana ibahe umugisha ko mudakomye amashe se mushumba ntagiye kuzishira ahagaragara hanyuma rero bahebaze gushirire ku mugaragaro korari twishingane imaze imyaka 25 ngiyo rwose gaho ni muyishira hagaragara
nabo bitegure kubonja aho abantu nibura indirimbo ebyiri. Yego. Iyi ni albumu ya korari twishingane, twishingane kwaya ADEPR Bukane bayise dushingiye ku mirimo Imana yakoze. Akomere Imana amashimeci. Dushingiye ku mirimo Imana yakoze. Tukaba tuyamamaje tuyishyize ku mugaragaro tuyimuritse kugira ngo umwami akomeze yamamare. Imana ibahe umugisha. Abadije nababwira iki? Mubonjeho abantu mukubiteho indirimbo ebyiri mu iya rubumu bayumve. Bayumve ibindi turaza kubikomeza nyuma. Bacuranze muri hehe? Aha. Seko dakoma mashimo kubudakoma mashimo byagenze bite? Dushingiye ku mirimo. Imana ishimwe. Twishingane kwaya. Twishingane kwaya. Album launch. Album launch. Dushingiye ku mirimo. Ibitangaza, wahizi mirenge byacu gusitara,
bajya turengera uretse wowe badukoreye ibitangaza dushingiye mu mirimo n'ibitangaza wakoze turahamya ko uri Imana yo kwiringirwa Ahantu h'amasoko, ariko abafite
Fa, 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 squa. Hallelujah, hallelujah.